banyacyubahiro mwese muteraniye hano ukaba mwitabiriye iki gikorwa cyo gufata mu mugongo imiryango yashyinguye ababo ndetse no kwibuka ku nshuro ya 29 jenoside yakorewe abatutsi. Abaturage b'akarere ka Ngoma n'inshuti zacu bavandimwe mwarokotse jenoside yakorewe abatutsi, imiryango yashyinguye mu cyubahiro ababo kuri uyu munsi, ibihe nibikomere ntibibamara imbaraga z'umutima, kuko Imana yo mu ijuru igoboka mu gihe gikwiye. Iyo yazanye inkotanyi zikunamura icumu, uyu munsi tukaba twibuka ariko twiyubaka, kandi hari abavandimwe babashije kurokoka iyi jenoside nubwo ababicaga bari bagambiriye ko hatarokoka n'umwe. Turashima cyane rero ubuyobozi bwacu uyu munsi, turashima ingabo zari zarapiye inkotanyi zabashije kurokora nabo tubona uyu munsi tukaba dusangizwa ayo mateka. Mwabyumvise ko imvugo y'urwango yatangiye kubibwa mu gihe cya gikoroni, ariko yogezwa cyane na leta zari ziriho, ishyirwa mu bikorwa nabo babitoje. Dushima ko nyuma y'ubwo bugome bwakorewe abatutsi kugeza kuri jenoside y'indengakamere habayeho leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yahagaritse iyo jenoside, ikunamura icumu, igatanga ihumure, ikomora ibikomere, kandi n'uyu munsi ikaba igifite gahunda yo guhuza abanyarwanda, yo gutuma jenoside itazongera kuba ukundi. Dushimira cyane imbaraga zose zikoreshwa, haba mu gushyiraho inzego zitandukanye, haba gushyiraho amategeko ahana ingengabitekerezo ya jenoside ndetse n'ihakana n'ipfobya ryayo. Turacyafite umukoro, kuko hirya no hino ku isi tukibona abahakana bagapfobya jenoside, nubwo mu gihugu cyacu bigenda bigabanuka, ariko turacyafite imbogamizi cyane cyane no mu bihugu by'abaturanyi, aho tubona ko ingengabitekerezo ya jenoside igihemberwa ndetse na bamwe mu bwoko bw'abatutsi bakaba bibasirwa. Ni umukoro twese dufite nk'abanyarwanda, kuko twarabyumvise cyane, tuzi agaciro k'ubuzima, tuzi aho umutekano wahungabanye, ariko tuzi n'ikiguzi cy'amahoro. Icyo dushishikariza buri munyarwanda wese ni uguhagarara mu mwanya ukwiye, akarwanya, akamagana n'imbaraga zose ingengabitekerezo ya jenoside n'uwayihembera uwo ari we wese. Ariko turasaba n'amahanga kugira icyo akora aho tukibona iyo ngengabitekerezo igihemberwa, kuko umuryango w'abibumbye umaze kwemeza ko jenoside ari icyaha kibasira inyokomuntu kandi kikaba icyaha cy'indengakamere, ibihugu byose byiyemeje kuyirwanya aho yakorwa hose. Iyo tubona rero ayo mahanga n'ubundi yongera kugira imyitwarire nk'iyo yagaragaje igihe abatutsi bicaga mu Rwanda, byo kudutera impungenge, ariko turizera ko tuzakomeza kuzamura ijwi ryacu nk'abanyarwanda, kuko burya ijoro riba ruwariraye. Hari benshi bumva jenoside bayisomye mu bitabo, bayumvise mu nkuru, bayumvise ivugwa, bumvise ubuhamya nk'ubu, ariko hari abazi jenoside nk'abayirokotse, nk'abayibayemo, nk'uko mwagiye mwumva ubuhamya butandukanye. Twebwe rero tuzi icyo kubura amahoro bivuga, tuzi icyo kuvutswa ubuzima bivuga. Dushimire cyane leta y'ubumwe bw'abanyarwanda iha agaciro ubuzima, kuko uburenganzira bwa muntu bw'ibanze ni ukubaho. Ibyo leta yarabikoze, ihagarika jenoside, itanga ubuzima, inakora n'ibikorwa byo gusana imitima, ariko no kubaka imibereho myiza y'abanyarwanda. Dukomeze dushyigikire izo mbaraga, dukomeze dushyigikire
ubuyobozi bwacu turwanya icyatuma cyose ubuzima bw'umunyarwanda ndetse n'ubwundi wese ku isi bwahungabanywa, kandi aribwo burenganzira bw'ibanze bwa muntu. Uyu munsi twebwe dufite umugisha wo kuba tukibona abagize uruhare mu guhagarika iyi jenoside, tukaba dushobora kubigiraho ubutwari bagize, tukaba dushobora kuganira nabo bakatubwira ingufu zakoreshejwe, ubwitange bwahabaye n'uko igitekerezo cyavutse. Shimire cyane Mzee Tito, turi hamwe uyu munsi. Mwarakoze kuba hafi y'ingabo za RPA, mugakora ibyo mwasabwaga mu rwego rwa politike, ariko nabo bakarwana bagahagarika ubwicanyi. Tugira umugisha rero wo kubana namwe, tuzakomeza kubigiraho ubutwari bwabaranze, kimwe n'abandi bose bagize uruhare mu kubohora iki gihugu. Bakoze byatubereye umusingi, kuko twebwe uyu munsi ntabwo ari henshi bidusaba intwaro nk'izo bakoresheje, ahubwo twebwe turasabwa guhangana n'abagihembera ingengabitekerezo ya jenoside binyuze ku mbuga nkoranyambaga. Twarigishijwe, dufite ubumenyi, twahawe ubushobozi, ibyangombwa byose bikenewe kugira ngo tubashe gusubiza abo bantu dukoresheje natwe imbuga nkoranyambaga, byose turabifite. Imbaraga z'igihugu zubaka, ndetse na buri wese ufite umutima wo gukunda igihugu, reka duhaguruke duhangane n'abo bahakana bagapfobya jenoside bakoresheje imbuga nkoranyambaga. Nshime cyane uru rubyiruko n'abana bato badugejejeho ibihangano byabo, ariko banongeye kutwereka ko hamwe n'imbuga nkoranyambaga harimo guhakana no gupfobya jenoside, kandi buri wese atapfa gutahura. Mukomerezaho, mukomeze muhangane n'abashaka kudusubiza mu icuraburindi. Nongere nsabe abanyarwanda bose, by'umwihariko abo turi hamwe uyu munsi, kwima amatwi abakongera kudushora mu byatuma tugera ku mahano nk'aya jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cyacu. Igihugu cyakoze byose, cyashyizeho gahunda zitandukanye, iz'ubumwe n'ubwiyunge, izandi umunyarwanda, ibyo byose ni ibidusaba kongera kuba umwe. Nta mpamvu n'imwe, nta rwitwazo, ntabwo twakongera kuvuga ngo twarashutswe, kuko umurongo twahawe n'ubuyobozi bwiza bwa leta y'ubumwe bw'abanyarwanda urasobanutse. Icyo dusabwa ni ukuwukurikiza, kandi tugakomeza gukora icyatuma cyose umunyarwanda agira umutekano, akishyira akizana. Ntituzongere kumva ubuhamya nk'ubwa Eric wavuye Kigarama karenga Birenga, kagera Rukira, kagera Rusumo, ndetse akagera no hakurya, yirukankwaho n'abakagombye kuba babungabunga ubuzima bwe. Nta mpamvu n'imwe twakongera kuzumva ubwo buhamya. Twarigishijwe, twabonye ingaruka mbi z'urwango na jenoside. Uyu munsi turi hano twibuka izi nzirakarengane. Turacyashyingura mu cyubahiro ku nshuro ya 29 twibuka jenoside yakorewe abatutsi.
aba bantu bishwe n'abaturanyi, bishwe n'abavandimwe, bishwe n'inshuti, kandi bishwe ku manywa. Aho bajugunywaga abatarahigwaga benshi barahazi. Nta kibabaza rero nk'uko mugenzi wacu amaze kubitubwira, kuba utarashyingura uwawe mu cyubahiro. Reka dushishikarize buri wese waba uzi amakuru y'ahashyinguwe imibiri y'inzirakarengane zazize jenoside yakorewe Abatutsi, gutanga ayo makuru kugira ngo dufashe abavandimwe bacu kuruhuka. Ibi nitubikora bizaba ari bimwe mu musingi w'ubumwe n'ubwiyunge. Nidufasha abafite ibikomere kubikira, tuzaba tugize uruhare mu kubaka igihugu cyacu no gusezerera amateka mabi yaranze Abanyarwanda, aho bamwe bafashe imipanga n'ubuhiri bakavutsa bagenzi babo ubuzima. Ubuzima ni impano duhabwa n'Imana, reka tuyibungabunge. Buri wese akeneye kubaho kandi mu mudendezo mu gihugu cye, akaryama agasinzira. Twongere dushimire ingabo zari zarapiye zaharaniye ko jenoside ihagarara, bagatanga ikiguzi cy'amaraso yabo, hakaba hari abarokotse uyu munsi mubona twicaranye hano. Bagize neza. Rubyiruko, babyeyi, dutere ikirenge mu cyabo, duharanire ko ubuzima butakongera kuzima. Nongere mvuge ngo twibuke twiyubaka. Murakoze. Arakoze umushyitsi mukuru ku butumwa bwiza kandi bukomeye atugejejeho. Muri uyu mwanya ndabona ikirere